Turongeye turasuhuje muri Kigali Band Sale. Ngibavugisha nitwa Moses. Nkuko mumenyereye mbazanira imari nziza zigurwa cyangwa se zinakodeshwa. Ariko ubu ngubu ahantu turi Kabeza mu by'ukuri, ahantu tuje kubereka urugo rwiza, igipangu cyiza kigurishwa ku giciro cyiza. Kuba ari kuri kaburimbo byo murabibona ko ari kuri kaburimbo n'umundi nta kibazo. Inzu yacu uyiguze nta hantu uhurira n'icyondo. Kuva kuri kaburimbo ya Main Road kumanuka hano hose ni ahantu heza hatuwe muri quartier nziza. Reka twinjirane n'abatindije mbereke iyi nzu yacu compound yayo. Dufite compound yakakira imodoka byibuze hagati yenye cyangwa se eshanu, hagati yenye n'eshanu byakunda. Iyi nzu yacu rero ifite ibyumba 4, ikagira douche na toilette 3, ikagira inzu y'umukozi iriya twikunda kwita annex. Ni inzu nziza rero nkuko mubona kuri kamera yanyu, ijisho riraguha. Urabona ko ari inzu iryoheye ijisho, imeze neza cyane. So reka dukomezanye mbereke ubwiza bw'iyi nzu. Wewe ngira ngo dukomezanya hano bazengurutsa kamera babereka buri kantu kose, uburyo finissage yayiteye, uburyo ikoze neza, yaba inkingi, yaba amadirishya, yaba inzugi, yaba buri kantu kose. Iyi nzu ndayigushimiye, wayigura ikaba yawe. Nitugera aha ngaha murabona ko ari inzu nziza. Banyerekere kano kajaride keza karanga kamaze gukura, karyoshye, gatanga umuyaga kuri master bedroom. Urabona ko ari akajaride keza cyane, ni ibintu byiza cyane. Ndagira ngo dukomezanye, ahindukize kamera dukomezanye twinjira hejuru ku rubaraza. Ngiye gukora video nziza kandi itari bubatindire kuyireba ku maso yanyu y'iminota mikeya, kandi nkabereka ibintu byiza cyane bigezweho. Inzu yacu rero ntagutindiye, hari abarambirwa no kutumva igiciro. Iri ku giciro cyiza, $160,000 mu by'ukuri. Inzu wayegukana ukabona UPI yayo, kandi iyi nzu yacu urumva ko $160,000 harimo n'ibiganiro. Mu by'ukuri ni inzu nziza cyane. Komeza uze ubanyerekere uru rubaraza rugari, rwisanzuye, runini, ruryoheye ijisho. Banyerekere plafond y'ino nzu, urebe ukuntu nayo ari plafond nziza cyane. Buri kantu kose karaha gakoze neza. Hindukiza kamera ubanyerekere utwo tubuye twometse aho ngaho. Urabona ko ari ibintu byiza. Ayo mabuye arinda imidite, nta hantu mushaka guhurira nubwo n'ubwiza bwayo buba buryoshye. Banyerekera uru rugi. Urugi ngira ngo mukunda kurubona, ariko urabona ko ari urugi rwiza cyane, rugari, rwisanzuye, rwo kuri salo nyine. Ubona ko bihesha agaciro iyi nzu. Twagiye ni karibu muri salo. Urabona dufite salo hano nini ngari. Iyi nzu umwihariko wayo ni salo yayo ukuntu ingana. Nta nzu ndakeka ko nta nzu dufite nimwe ifite salo ingana gutya. Reba iyo plafond ukuntu ari nziza cyane, ifite design nziza cyane y'igicu, tukagira amakaro hasi ku inzu yisanzuye. Ngira ngo murabibona ni inzu nini cyane. Uhindukize kamera ubereke inguni zose, ubanyerekera TV stand ukuntu ari nziza cyane. Ngira ngo nta handi wasanga ibintu byiza nk'ibi ngibi usibye muri Kigali Band Sale. Kandi ndakwinginze ntugende udakoze subscribe kugira ngo dukomeze twubakane ibintu byacu ku murongo neza. Ndagira ngo abanyarwanda bamaze gusobanukirwa ibi bintu ibyo ari byo. Niba umuntu uri muri Amerika ashobora kugura inzu akayigura muri Kigali Band Sale, waba uri muri Canada, waba uri no mu Rwanda, uvuye mu ntara, abantu baba babereye mu ntara bafite amafaranga bakaza i Kigali kugura amazu. Iyi nzu ntigucike, nayo nyiguhitiyemo. Aha ngaha twinjiye ni muri salle à manger, nayo ngari cyane. Hari abantu bari baragize ikibazo cy'uko inzu z'iki gihe zitari ngari, zitubatse ari ngari cyane, ariko inzu ibyumba salle à manger murabona ko ari ibintu bigari kandi byisanzuye. Ntabwo mbatindira, nituva aho ngaho turinjira mu gikoni cyiza nacyo kiryoshye kinini. Banyerekera icyo gikoni barebemo izo MDF zigikoze, nacyo icyo bihuriyeho na salo n'ibindi ni ubugari bwacyo n'ubunini. Ni igikoni kinini mu by'ukuri, ushobora guterekaho gazi kuko hariya, ukagira umwanya wa firigo, warangiza kandi ugasigarana n'umwanya munini. Reka no kubatindira, reka twinjire mu byumba, muri ibyumba byayo. Iki ni cya cyumba rero twakwita ko ari icyumba cy'abashyitsi. Gifite douche yacyo, nuko ikinze wenda urufunguzo nta ruhari. Hindukiza kamera ubanyerekera urwo rugi, aho niyo douche yacyo. Urabona ko ari ibintu byiza biri self contain. Urabona iki cyumba kuntu kingana, icyumba cy'umushyitsi cyiza cyane cyisanzuye, nacyo gifite nka ya makaro. Urabona ku nkuta ntabwo ari ya marangi asanzwe, ni stone finisher. Ibintu byabende bita stone finisher rirozwe. Iri ngiri niyo ryakandura urazana ukaryoza rikongera rigacya. Mu by'ukuri iyo nzu
ntigucike. Reka dukomezanye mu bindi byumba mbere ku bwiza bwabyo. Aha, murabona ko uru rugi ubwarwo ni muvura. Ni urugi rwiza cyane rwa muvura rukoze ruryoshye. Aha twinjiye ni inzira iduha kujya mu bindi byumba twari twaberetse icya mbere. Aha ngaha ndagira ngo abanyerekere ikindi cyumba kiri aha ngaha, kirimo udukoresho gusa, ni icyumba cyiza nacyo kinini gikoze neza. Urabona ko na purafo ari igipusamu n'ubundi yacyo. Akomeza aha ngaha tubereke n'ikindi cyumba cya gatatu cyiza cyane nacyo. Ubwo dufite icyumba kimwe hariya, bibiri, bitatu. Urumva ko ni ibyumba byiza cyane, bikagira dushe iri aha ngaha. Banyerekereye dushe yo bisheringana. Iyo dushe urabona ko ari ngari, ikwiriye gukoreshwa n'ubundi na biriya byumba bibiri. Reka ntabatindiye, aha ngaha mpagaze kuri uru rugi ni ahantu hatwinjiza muri chambre principale. Reka twinjiranemo tutabatindiye. Iyi chambre principale turahera kuri dushe yayo nziza cyane. Injiramo ubanyerekeye buri kantu kandi ifite ikirahure cyiza cyane kigari cyo kogeramo, ikagira aha ngaha ikagira aho gukarabira lavabo nziza cyane. Urabona ko ari ibintu byiza n'ubundi bisobanura ko ari master bedroom. Ngira ngo muzo twari twaberetse zose nawe twiye tubereka dushe ifite ikirahure, ngira ngo ubibonye gutyo nawe uhita ubyibwira. Ndabibutsa ko iyi nzu hari abantu bashyira iri range ryiza muri salo gusa, ahantu hose inzu yose ikoresheje stone finish. Urumva ibyo bintu ukuntu ari byiza. Karibu mu cyumba noneho sasa. Aha ngaha iyo twinjiyemo tuhasanga ya plafo neza yenda gusa nk'iyo muri salo kuri design, na uko wareba hasi n'amakaro birasa, ariko noneho ni icyumba kigari. Iyi ni murumuna wa salo birutanwaho gatoya. Iyi nzu igucitse wabunyazwe zigahera. Ndakwibutsa ko iyi nzu hose plafo yose ni igipusamu, ikaba ifite amanexi hanze, igikoni, dushe na toilette n'inzu y'umukozi. Urumva ko iyo nzu ni nziza. Reba ino garderobe irimo aha ngaha ku ingana ubwayo ni nini cyane, yakakira imyenda yose ishoboka. Iyi nzu rero turimo kukwerekera hano Kabeza iri kuri $160,000 ndetse zirimo n'ibiganiro. Iyi nzu iri kuri kaburimbo, urenze ku mucyo gatoya hano Kabeza hafi ku mucyo uhita uyigeraho. Kuko twabasezeranyije muri Kigali Bandiseri, iyi nzu ntigucike, kandi uko kugenda ukoze subscribe kugira ngo twubakane umuryango wacu. Iyo nimero iri muri screen yawe, iri kuri WhatsApp, kandi ushobora no kuya wayihamagaraho tukagufasha kugeza kuri property nziza, ukaba wakigurira kuri $160,000 zirimo n'ibiganiro. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.